ubwami ndende ishyizwe hejuru, igishura cyayo gikwira urusengero. Abaserafi bari bahagaze hejuru yayo. Umuserafi wese afite amababa atandatu, abiri yayatwikirizaga mu maso he, ayandi abiri yayatwikirizaga ibirenge bye, ayandi abiri yayagurukishaga. Umwe avuga ijwi rirenga abwira mugenzi we asingiza ati, Uwiteka Nyiringabo arera, arera, arera. Isi yose yuzuye icyubahiro cye. Imfatiro zirebe ry'umuryango zinyeganyezwa n'ijwi ry'uwavuze ijwi rirenga. Inzu yose yuzura umwotsi. Maze ndavuga nti, ni ishyano, ndapfuye we, kuko ndi umunyaminwa yanduye, kandi nduye hagati y'ubwoko bufite iminwa yanduye, kandi amaso yanjye abonye Umwami Uwiteka Nyiringabo. Maze umwe mu baserafi arangurura aza aho ndi afite ikaramu mu ntoki ryaka, yakuje urugarama ku gicaniro, aringoza ku manywa arambwira ati, dore iri rigukoze ku munwa, gukiranirwa kwawe gukuweho, ibyaha byawe biratwikiriwe. Numva ijwi ry'Umwami Imana riti, ndatuma nde, ninde watugendera? Maze ndavuga nti, nijye, bari njye utuma. Turangirize mu gitabo cy'Ibyahishuwe, turebe mu bice bitanu. Umurongo wa mbere, mbona yicaye kuri ya ntebe, igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma, kandi gifatanishijwe ibimenyetso birindwi by'ubushishi. Mbona marayika ukomeye abaririza n'ijwi rirenga ati, ninde ukwiriye kubumbura kiriya gitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije? Ntihagira uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa ikuzimu ubasha kubumbura icyo gitabo cyangwa kukireba. Nuko ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kubumbura icyo gitabo, habe no kukireba. Umwe muri ba bakuru arambwira ati, wirira, dore intare yo mu muryango wa Yuda, igishyitsi cya Dawidi aranesheje, ngo abumbure igitabo amene ibimenyetso birindwi bigifatanije. Amen. Icyubahiro hari undi muntu we urimuha icyubahiro uyu mwanya? Nta wundi. Iyi ntebe n'ibyaha byose ni Yesu biha icyubahiro. Indirimbo ziraha ni Yesu ziha icyubahiro. Ibintu byose biraha ni Yesu biha icyubahiro. Bitavanyeho amatitre yacu, bitavanyeho imirimo dukora, utuzi dukora turemereye, ibyo byose twabiteranyirije hamwe kugira ngo duhe Yesu icyubahiro. Muzika irimo ikubitirwa aha, kubyina turimo tubyinira aha, impundu zivugira aha, zirimo ziraha Yesu, tuduha direct icyubahiro. Rero hari imirimo Yesu yakoze, yasubije ibibazo. Ikibazo cyabajijwe mu isezerano rya kera n'ikibazo cyabajijwe mu isezerano rishya. Mu isezerano rishya, Bibiliya iravuga ngo humvikanye ijwi ry'Umwami riravuga ngo, natuma nde, ninde watugendera? Icyo Yesaya yaramaze kubona, yabonye Umwami Imana. Mu gihe Umwami Uziya yaramaze gutanga, Yesaya yabonye Umwami Imana. Yesaya yari inshuti y'Umwami Uziya, barakoranye na Uziya, barabanye na Uziya, baragendanye na Uziya, ndetse yanditse. Reka dushimire Imana kubwa Bishop Rugagi, karibu. Imana iguhe umugisha, karibu muri twebwe hano. Amen. N'abari kuri televiziyo utandike bakurebe hano, uri hano uri kumwe na Yesu, ashimwe cyane. Amen. Uziya yari inshuti ya Yesaya, ikindi Yesaya yari inshuti y'Imana. Hari umwami mu ijuru, hari n'umwami mu isi. Muranyumva neza? Uziya yabanye na Yesaya, ari umwami wa Israeli, kandi Yesaya yabanye n'umwami Imana.
yari umuhanuzi uhanurira isi akuye ubutumwa mu ijuru atindana na Uziya yandika n'igitabo cye iyo usomye muri Bibiliya Bibiliya ivuga ngo indi mirimo yose ya Uziya ngo yanditswe n'umuhanuzi Yesaya Yesaya yafashe igihe kinini yandika ubuzima bwa Uziya mu gihe cye bukeye Uziya amaze gutanga amaso yarashiftinga arazamuka abona Imana mu rundi rwego ikintu cyamutangaje yabonye mu ijuru abantu baririmba abantu baramya Imana abona icyubahiro kiri mu ijuru mu nzu y'Imana abona ubwiza bw'Imana abaserafi baririmba bicaye hejuru y'intebe y'Imana intebe y'Imana ndende cyane n'igishura cyuzuye urusengero hanyuma abona abaserafi bambaye amababa atandatu abiri yatwikirizaga mu maso andi abiri barayagurukishaga andi abiri yaratwikiriye ibirenge kugira ngo bataboneka ubwambure bwabo imbere y'Imana uko niko bari bameze abona bayiramye bayihimbaza cyane ariko haza kugaragara ubukene bwariho n'ubuhe nta mwana w'umuntu wari myuramya imana gusa yari ifite abo mu ijuru bonyine bayiramya hari ubukene bukomeye kuko abahungu bo mu isi abakobwa bo mu isi urubyiruko rwo mu isi rwaramyaga ibindi bintu baririmbiraga ibindi bintu bahimbazaga ibindi bintu imana igira agahinda ibaza ikibazo gikomeye ngo natuma nde aje kubwira abantu ngo bandamye natuma nde aje kubwira abantu ngo bampimbaze natuma nde kugira ngo abantu banyumve yari ifite ubukene bw'Imana subwo amafaranga subwo icyubahiro ubukene bw'Imana subwo inzu subwo ibiryo nubwo amashimwe y'abantu biroroshye abantu kuramya byose mu bahindi baramya byose bafite Imana ibihumbi bitatu baramya mikoro bakaramya ihene bakaramya imbwa bakaramya ihene ikintu cyose babonye barakiramya isi rero irahuze muri byinshi abantu baramya ibyubahiro tukaramya amatitre tukaramya ibiki n'ababishope n'abapotre ngakomera cyane abantu bakandamya ibyo byose ni ibintu fitilite byisa abantu baramya bidafite agaciro ariko ubukene buri mu mutima w'Imana ni ukubona abantu bayiramya mu kwino mu mwuka abantu bayihimbaza abantu bayishima haleluya ndababwira icyo Yesu yakoze mu ijuru no mu isi Yesu ashimwe Imana irashakisha Yesaya aravuga ngo ndahari ariko yari afite inenge yari afite iminwa yanduye nubwo yari agiye kuramya Imana no kuyishakira abantu bazayiramya kuko Imana avuga ngo ninde watugendera ninde watubwirira abantu ninde watwigishiza abantu ninde waduhamiriza abantu ninde waduhagurukiriza abantu ninde wabyusurubya ugomba kuramya Imana bataruhaye amafaranga umuntu uramya Imana nta yindi motive iri behind nta kindi kintu ngo bandebe uramya Imana senserema mu mutima Imana iravuga ngo ninde wadushakira ninde watubonera uwo muntu mva nkubwire muri Yesaya 43 ku murongo wa 7 Bibiliya iravuga ngo nzanira umuntu wese witiriwe izina ryanjye uwo naremeye kumpesha icyubahiro muzanire witiriwe izina ryanjye uwo naremeye kumpesha icyubahiro muzane haleluya umva uko Imana yavuze ngo uwo muntu ngo niba ari iburasirazuba niba ari iburengerazuba nzategekayo reba ku murongo wa 5 Yesaya 43 murongo wa 5 kuko Imana irashakisha umuntu uyiremya mu buryo authentique mu buryo buri genuine bwuzuye ngo nutinye ndi kumwe nawe nzazana uruzaro rwawe ndukuri iburasirazuba nzagukorera ngukuri iburengerazuba nzabwira ikasikazi ku murongo wa 6 ngo barekure niba akazi kaza ariyo yababushye ngo ntibandame nzayitegeka ngo ibarekure sinzi imirimo yakuboshye ituma utaramya Imana Imana yiteguye kuyibwira ngo wa mirimo we murekure sinzi ikintu cyakuboshye gituma utaramya Imana
numugabo imana yakubwira ngo mbwira niba ari we ndamutegeka kurekura ese numugore niba numugore utuma utaranye imana mbwira ndamubwira ngo akurekure ese namafaranga niba utuma utakiranye imana ndayabwira ngo akurekure ese ni position y'icyubahiro gituma utagihimbaza imana utaranye imana ndakibwira nacyo ngo kikurekure sinzi ikintu uyu mugoroba gituma abantu mu mitima yacu tutagihimbaza imana tutakiramo imana ubusabane bwacu n'imana bwarahagaze imana yiteguye kukibwira icyo kintu ngo murekure imana yakubwiye ngo reka tanga ikirego ibyo birego birumvikana ikirego cyo kuvuga ngo mana uyu ambuza kukuramya mbega umva ngo niba ari ikasi kazi ndahabwira ngo barekure ikusi ndahabwira ngo wibimana ngo ikusi ndahabwira ngo kusi we amajyepfo wibimana kuko aba bantu bagomba kuramya imana hanyuma bibiliya igakomeza ngo nzanira abahungu banjye bave kure n'abakobwa banjye bave ku mpera y'isi ubazanire kuko bo n'abaremeye ku mpera y'icyubahiro haleluya nzanira abakobwa banjye nzanira abahungu banjye nzanira ubwoko bwanjye abo naremye ku mpera y'icyubahiro ndatuma nde ngo ajye kubazitura ndatuma nde ajye kubakura kuri icyo kiziriko ndabona nde wabazana agakura imitima yabo abo naremeye ku mpera y'icyubahiro ninde ntuma oh Jesus abahanuzi babayeho bagiye bahura n'ibibazo bikomeye igihe cyose babwiraga abantu ngo nimubare kure barakubitwaga Yeremiya we yarashabwira imana ngo mana waranshutse ndashukika ndabikora ariko bakankubita abantu nka ba Hoseya bageze ahantu bavuga ngo turananiwe nka ba Amose Amose yaravuze ngo warandumye ngo ariko bamereye nabi kandi sinigeze mbuha umuhanuzi n'umwana w'umutambyi wankoye ndagiye inka umvura ngo mbwire ubwoko ariko ndibwumva abo bantu bose bagiye bamenyesha abantu kugira ngo basubire kuri gahunda ya kera basubire ku ntego yo kurema kwabo icyo imana yabahamagariye babashe kuyimenya no kuyikurikira ariko abantu barabananiye umunsi umwe mwiyerekwa iryo jwi rirakomeza ngo ya mana Yesaya yabonye yicaye ku ntebe undi munsi undi muhanuzi ayibonye ngo abona noneho yicaye ku ntebe mu kuboko kwayo harimo igitabo icyo gitabo cyarimo ibimenyetso birindwi biboshye ariko imbere harimo ijambo ririmo n'inyuma harimo ijambo ariko cyari kiboshye nanone rya jwi riragaruka rira cyane ngo ninde ukwiriye kubumbura iki gitabo muri Yesaya ninde watugendera ninde watuzanira abantu ninde watuvugira mu byahishuwe ngo ninde wabumbura iki gitabo kugira ngo tumenye amabanga akirimo dusobanukirwe ubwiriro bwahishwemo kandi ninde wakimena akamena ibimenyetso bigifatanije Yohana agira agahinda mwiyerekwa abura umuntu n'umwe mu ijuru abura uwaza ngo ndakimene areba mu isi abura uwabivuga bibiliya ivuga ngo ntihagire uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa uw'ikuzimu ubasha kubumbura icyo gitabo cyangwa kukireba yumva ijwi riramubwiye ngo Yohana we wirira dore intare yo mu muryango wa Yuda n'igishyitsi cya Dawidi aranesheje dore ibintu Yesu yakoze rero kugira ngo ibibazo bibashe gusubizwa ari
hari ikibazo cya Yesaya kuko mu ijuru Imana yari ifite kuramya kw'abamarayika n'abakerubi. Reka mbabwire inenge iba mu kuramya kwabo imwe yonyine. Ijambo rya mbere, abamarayika iyo baramya Imana kiba biramya ku bwende bwabo, babiramya uko babaye programme gutyo. Donc bari programme kuyiramya ni nk'uko wacomeka computer hari igashiramo indirimbo, uko niko bayiramya. Uko kuramya rero Imana ndi kuryoha ni nko kubwira umuntu ngo wambabariye ukampa karite yo kunyifuriza anniversaire ukayimusaba. Uravuga rero wambabariye ukanzanira ururabo rwa anniversaire. Iyo ubisabye umuntu niyo abiguhaye ndi biryoha. Ikiryoha ni igihe umuntu agutunguye akabikwihera, siko bigenda. Imana rero kuramya kw'abakerubi n'abaserafi ni nkaho yabyisabiye, yabaremye ari uko bagomba gufunksiyona. Ariko kuramya kuryohera Imana ni kujya kuva muri wowe waretse ibindi byose, waretse ibindi byose ugashyira gahunda zawe iruhande ukavuga ngo Mana ngiye kukuramya. Ibyo birayiryohera yenda gusaka. Imana nicyo yashaka kugira ngo rero uwo muntu azaboneke yagombaga guca mu bihugu bitatu. Igihugu cya mbere yagomba kuba afite nationalite eshatu. Uwo muntu niwe wari ufite uburenganzira bwo gufata abantu benshi akabahindura, akabakura iburengerazuba, iburasirazuba, ikasikazi, nikuzi, bajya bari baboshwe akabazana ku Mana. Kambabwire rero ngo habura umuntu mu ijuru, habura umuntu mu isi, habura umuntu ikuzi. Dore icyo Yesu yakoze. Ibyo bihugu uko ari bitatu yabibayemo, icyo arimo akora. Haleluya. Yarimo yiga imico yaho uko baramye, hanyuma atubohora. Yesu yarenze ibibera mu ijuru abwira se, aravuga ngo urabizi ndashaka gusura isi, ariko kuyisura sinambara ubwiza nahoranye, ndikuramo icyubahiro cyanjye cyose. Ngo yabonye ko gusa n'Imana atari ibyo kugundira. Haleluya. Niba ushaka bariya abantu bari ku isi ngomba kujyayo, kuko abo mu ijuru bananiwe gufungura iki gitabo, abo mu isi bo reka, ab'ikuzimu ntibashoboka, aho hose ndahajya. Gusa n'Imana ntibyari ibyo kugundirwa ngo yisiga iki ubusa, yambara kamero k'umuntu ndetse k'umugaragu w'Imana ngo aramanuka agera hasi cyane. Byatwaye Yesu kugira ngo aze muri iyi si. Umunsi wa mbere Adamu akora icyaha, yarirukanze afata ibiti arihisha yambara imyenda. Imana ijya iravuga ati no, ibi biti nta bugingo bifite, nkeneye ikintu gihumeka kitakoze icyaha gipfe mu mwanya wawe. Yica inyamaswa, Imana inyamaswa itarakoze icyaha, yambika Adamu uruhu rwayo. Uwo munsi ni wo munsi Yesu wavuze ngo ndagiye. Bizamutwaye imyaka 400 kugira ngo yige kwambara umubiri w'abantu, yabaye egzerisisi igihe kinini cyane. Nawe bakugejeje mu ijuru waza kubwa inkoni, kuko hariya si ahantu ibi ntitubyumva. Umunsi twagezeyo umuririmbyi yaravuze ngo nzajya ndirimba mubaza byati Yesu ni iki cyakugundishije. Haleluya. Iyo niyo ndirimbo. Mu ijuru hazaba ibintu bitatu. Mu ijuru hazaba gutangara, gutangazo n'uko umuntu yavayo akaza mu isi. Icya kabiri hazaba kuramya. Icya gatatu hazaba iniverisite yo kwiga urukundo rw'Imana. Bibiliya iva mu gitabo cy'Abefeso ngo tuziga ngo uburambararo bw'urukundo rw'Imana, ngo igihagararo cy'urukundo rwayo, ngo amajyepfo y'urukundo, ngo hamwe n'abera twese. Ni iniverisite, ni kose.
ntangazwa n'urukundo rwa Yesu icyamuzanye kuri Yesu. Bibiliya iravuga ngo habura umuntu mu ijuru, habura umuntu mu isi, habura umuntu ikuzimu. Yesu aravuga ngo njyewe aho hose ndahajya, mu ijuru ndahazi, mu isi ndi buhari, ikuzimu zagerayo. Hanyuma mukemura ikibazo ufite cy'ijuru. Yesu yabaye igisubizo cy'ijuru, aba igisubizo cy'isi, aba igisubizo cy'ikuzimu. Haleluya, haleluya, haleluya. Araza kuri iyi si, ayigenda, ayirara, ayirigwamo, amenya abantu, amenya umuntu, amenya ubwiza bw'umuntu, amenya n'ubugome bw'umuntu, yamenye kote zose. Arangije bati nibirangije, ngomba kujya n'ikuzimu nkareba bari. Igitabo cya Petero aravuga ngo yamanutse ikuzimu ngo kubohora imyuka yari yahezeyo igihe cy'umwuzure wa Nowa, ajya kwibwira nayo ko igisubizo cyabonetse. Gahunda ye ngo afata abantu bose, afata imyuka yose mbiri, ngo adufata mbiri adushira Imana. Oh, haleluya, adushira nde Imana. Ubu ko Bibiliya ivuga mu Zaburi 5:9 ngo nuko baririmba indirimbo nshya bati ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bifatanije, kuko watanga ugacungurira Imana abo mu miryango yose, mu ndimi zose, mu moko yose, mu mahanga yose. Ubacungusha amaraso yawe ukabahindura Imana yacu kuba abami n'abatanzi, kandi bazima he mu isi. Igice cya 8 cya 7:9 Bibiliya ivuga ngo hanyuma y'ibyo, vuga ngo hanyuma y'ibyo. Referanse dusubire kuri Yesaya, ndagira ngo tugendane nawe neza wumve. Muri Yesaya, Yesaya yabonye ari bande bari ku ntebe y'Imana, bande abaserafi. Hari undi muntu wari uhari wera wirabura? Hari bande? Mva rero ibyahishuwe 7:9 ngo hanyuma y'ibyo ngo mbona abantu benshi ngo umuntu atabasha kubara. Ntiwabikubita muri matematiki iyi ngiyi, mu makarikatirise kandidatise ngo bishoboke. Nono burya hari ukuntu bahina imibare, iyi mibare yabaye miremire bakoresha ama exponentiele, aho kugira emiliyare bakashiraho 10^9 ukabura kariki. Afite niyo digito y'ubu ngubu, iyo mwumva informatique digito ni iki se kwa? Ngo ndeba umubare umuntu adashobora kubara, nubwo wakoresha imibare matematike exponentielle ntiwababara. Abo Yesu yazanye, abo Yesu yazanye Imana. Imana yatatse ubukene ngo nkeneye umuntu natuma nde, nabwira nde ngo ancungure? Irarira Imana ivuze. Yesu bati wirira papa ndahari, umwana mwiza iyo samishe amenya icyo gukora. Muzaze kuri Zayoni kuri Pasaka nzabigisha, mfite ijambo. Ndabaritse, mfite ijambo rya Pasaka. Reka ndangize hanyuma tuze kuririmbira kunangira. Njyewe iyo ndezerewe rero simfasha kuririmba. Hari ukuntu binjyamo tu nka bukundi kuntu. Anyway, reka twisomere igice ndangize. Hanyuma y'ibyo, hanyuma yo kurira kw'Imana, yo kuvuga ngo munshakire abo bantu, hanyuma yo kurira ngo twabuze abo bumbura icyo gitabo, hanyuma y'ibyo bwo ngo hanyuma y'ibyo mbona abantu benshi umuntu atabasha kubara. Ubifate mu mutwe, matematike, calculatrice, computer, logarithme, exponentielle bidashobora ku expona exponente. Excel amaponentielle adashobora gukora. Ni imibare kugeza uyu munsi ku isi ntibaratora calculatrice yabara abo bantu. Abo Yesu yacunguye.
uzi igitangaza Yesu yacunguye n'abuzukuruza bawe bataravuka kandi uko iri seribate katiyeme generasiyo yawe wa mukobwa utararongorwa uracyari mu ishuri abuzukuruza n'ubuvivi Yesu yarabacunguye abo yakoze kiratangaje abantu batabasha kubara bo mu mahanga yose imiryango yose amoko yose indimi zose bahagaze imbere y'iki ya yantebe Jesus ha imana ibonye abafana noneho turi abafana b'imana Nous sommes ces fans. Et tu as un fan. Vous avez un fan. Vous avez un fan. Vous fan. Vous avez un fan. Vous avez un fan. Vous avez un fan. Vous avez un fan. Vous avez ngo baramye imana bavuga ngo amahirwe n'icyubahiro n'ubwenge n'ishimwe no guhimbazwa n'ubutware n'imbaraga bibe iby'imana yicaye kuri iyo ntebe iteka ryose haleluya yeah icyifuzo cy'imana kirasubijwe ntabwo ari abaserafi bonyine bubaka ikiratanaza uwera uwera natwe turayivuga abakerubi murabizi iyo murakoze konseri ngiyi batangurano nabo kugura amasida aho wicaye baricaye huzuye abamarayika baje gushungera utwo tuyiramya twambaye umubiri bo bayiramya bambaye umwuka baribaza ukuntu umuntu yambara umubiri akabasha kuvuga imana ntavuga akazi akabasha kwatura imana ntavuga umugore we akabasha kwatura imana ntavuga abana batangaye batangaye kandi twambaye umubiri ngo bahora barunguruka mu madirishya ni gute umuntu yambara umubiri kandi umubiri umuhuza n'iby'isi ariko akawurenga akavuga iby'umwuka ibyo byarabo bo bahora mu mwuka gukora iby'umwuka biroroshye ariko turi mu mubiri mu kanya umubiri urambwira ngo nywa amazi irya rero baribaza ukuntu narimo ndya narimo nywa amazi ntaryamye ndimo mbimbaza imana nambaye umubiri ubisaba byaba cyanze icyo Yesu yadukoreye yatumye ijuru n'isi bihura n'ikuzimu kuramya imana ngicyo kintu gikomeye uzashimira yesu yesu ntiyaducunguye gusa ngo dukizwe intego yo gucungurwa kwacu ni ukuramya imana bavandimwe nuramya imana uyu munsi uyiramye uzi icyo uri gukora nzajya mubaza ndirimba nyandi yesu niki cyaku Nindeba, nindeba ubwiza bwe bwo mu ijuru nzajya mbirimbika iteka ryose nzajya mubaza ndirimba ndyari Yesu niki cyaku nguni nishimiye nishimiye ko Yesu ankunda arankunda Yesu we arankunda nishimiye ko Yesu ankunda Yes, where?
Urahambaye Yesu. Oh, good.